umuco ugaragariza abaturage bibakorerwa hagamijwe kubashishikariza gukomeza kugira uruhare mu ishyirwa mu bikorwa ryabyo no kubifata neza mu kare ka Nyaruguru ushinze imizi. Buri mwaka hategurwa igikorwa cyiswe icyumweru cy'ubufatanyabikorwa n'umujyanama gishimangira ubufatanye mu iterambere ry'akarere ka Nyaruguru bihereye ku muturage kandi nawe arigizemo uruhare rutaziguye mu kwegera abaturage ngo bagaragarizwe ibyagezweho ku bufatanye bw'akarere ka Nyaruguru n'abafatanye n'urwo bako muri uyu mwaka w'imihigo wa 2022-2023. Iki cyumweru cyahawe insanganyamatsiko igira iti gira uruhare mu bigukorerwa usigasire ibyagezweho. Abayobozi rero twishimiye, icya mbere twishimiye ni uko abayobozi badusuye bakaza kureba aho dutuye, cyane cyane harimo na meya tutigeze kujya tubona mu ngo zacu. Ubu twishimira ko tubona nk'umuyobozi w'akarere agera ino, perezida wa repubulika akagera ino, ahari hafi tukagenda tukamubona. Iki cyumweru cyabereye mu mirenge yose kuri site esheshatu zegereye abaturage. Izo ni site ya Mata yahuriyeho imirenge ya Mata na Ruramba, site ya Muganza hahuriye imirenge ya Muganza, Kivu na Nyabimata, site y'Uwinteko ahahuriye imirenge ya Busanze na Ruheru, site ya Cyahinda hahuriye imirenge ya Cyahinda, Munini, Nyagisozi, site ya Ngoma hahuriye imirenge ya Ngoma na Ngera, naho site ya Kibeho hahuriye imirenge ya Kibeho na Rusenge. Muri cyo tuba tugamije hano kugira ngo twegere umuturage. Twegere umuturage kumusanga aho ari kuri telefone imbere twaya dukora ibikorwa bijyanye na Open Day. None tukabona abaturage ntabwo muri make bari badusangaho turi cyane. Twe duhitamo kubasanga iwabo. Nkuko mwayibonye iyo umuntu ageze kuri tele hari nibyo we utabasha kumenya ariko yigeze iwe n'izi nama dutanga, none kumva uyu muturage abonye bimuzamura uruhare rwe mu bimukorerwa yabonye umuyobozi nkatwe. Ikindi hari ijisho turebesha dutandukanye twari batuni muri stand aho tugeze kuri tele turimo turanoza imikoranire y'uru rwego, cyane cyane abajyanama n'abafatanyabikorwa ko komisiyo za JAF nizanjye namusanga zikora ibintu nk'ikimwe, twashatse guhuza izo mbaraga. Urumva ijisho ry'umujyanama n'umufatanyabikorwa cyane cyane ko bazi ko nk'aba nk'izi ONGO ndetse n'imiryango mvamahanga, imiryango nyarwanda bazi ko tuje dufite amafaranga. Baravuga rero uzanye igitekerezo nkaza mfite amafaranga tugoze izo mbaraga, ntibyabyara ikintu gifatika kandi kirambye. Izo mbaraga turazihuza rero cyane cyane ko twese umuturage niwe dukorera. Iki cyumweru cyahari umufatanyabikorwa n'umujyanama cyatangiye tariki ya 22 Gicurasi kugera tariki ya 26 Gicurasi 2023 hakorwa ikiganiro n'abanyamakuru ari nacyo cyatanze ishusho ku iterambere rusange ry'akarere ka Nyaruguru. Kuri site zose zayobereye iki gikorwa habayeho gusura ibikorwa biri mu nkingi zinyuranye mu mirenge itandukanye. Mu buhinzi hasuwe ahakorwa ubuhinzi buhuje ubutaka hakoreshejwe imbuto y'indobanure n'inyongeramusaruro, abaturage bafashijwe n'abafatanyabikorwa banyuranye haba amaterasi y'indinganire ndetse no mu bishanga byatunganyijwe ku bufatanye bw'akarere ka Nyaruguru n'abafatanyabikorwa bako batandukanye mu buhinzi. Abaturage barashima ubufatanye butumye bagera ku iterambere rirambye. Iki gishanga cy'agategita rero kidufitiye akamaro cyane, aho kimariye gukamurirwa akarere kakidutunganirije, kuko mbere hahingwaga mu kajagari intoryi, amateke, ibijumba, umwe azahinga ibye uko abibonye undi ahinga ibye uko abibonye. Aho rero akarere kadutere inkunga yo kugikamura ubu kidufitiye akamaro kanini cyane, kuko amazi yagiye iruhande rumwe tugahinga tukeza. Ubutaka ntibukigenda kuko nyine hakozwe amaterasi, ariko mbere bwaratwagwaga bukagenda. Ibikorwa biri mu buhinzi bw'ibihingwa ngengabukungu nabyo byarasuwe. Aha hasuwe imirima y'ubuhinzi bw'icyayi n'ikawa ndetse n'inganda zitunganya umusaruro wa kawa n'icyayi mu mirenge inyuranye. Kirura banza kwishimira cya mbere na mbere byatumye ntinyuka abantu bari kanjira muri koperative Nyampinga. Hari umugore batanavuga ngo muze ajye mu nama ku kagari cya ku mudugudu ngombe nave muhira. Ibyo nabyo nkaba mbishima ko ari igikorwa cyangerejeho abandi bagenzi banjye bari. Ikindi na cyo ntabwo njya mbura amafaranga yo gutanga mituweli cyangwa kurihira umwana ku ishuri kugira ngo abone kurya, niyo ntayagira. Niyo ntaho ndiho nyakorera hano, nshobora kuza bakanguriza amafaranga agenda ntangira umwana ku ishuri akazi. Hasuwe kandi uruganda ruzaba runini mu Rwanda ruzatunganya icyayi rwa Kibeho Tea Factory ruri kubakwa mu karere ka Nyaruguru. I think it's really quite exciting. It's moving ahead very quickly. Still got quite a long way to go. But the fact that we went to the Kibeho factory just before lunch. Abafatanyabikorwa bafasha mu bworozi ibikorwa byabo nabyo byarasuwe. Abahawe inka muri gahunda ya Girinka Munyarwanda barasuwe, bashima intambwe bateye
bayikeshize inka abaha amatungo magufi ari mihene inkoko n'ingurube nabo barasuwe kandi uyu munsi barashima abafatanyabikorwa banagize uruhare mu guteza imbere ubworozi bw'inzuki ibi bikorwa hanini mu nkengero za Nyungwe abaturage bashima inkunga zinyuranye bahawe mu guteza imbere ubworozi bw'inzuki haba amahugurwa ndetse n'ibikoresho bibafasha kubukora kinyamwuga mu bukorikori abafatanyabikorwa b'akarere ka Nyaruguru bafashije kwigisha imyuga banatanga ibikoresho ngo abarangije biteze imbere binyuze mu myuga bize ibikoresho byatanzwe mu karere ka Nyaruguru bisiza babihawe bishimira intambwe bari gutera ikuntunga birantunga nkabona iyo guhemba umukozi urufo uwunganira umugore kuko mba ntagiye kumufasha nanjye nkabona ibyo nkeneye mu rugo nkabona gutera imbere nyine nkagira udutungo tugufiya nkagira umukozi utwitaho nkabona iterambere rifuza nta kibazo mu gufasha mu iterambere kandi amatsinda yo kuzigama no kugurizanya nayo muri iki cyumweru yarasuwe agaragaza intambwe bayagize bamaze gutera babikesha abatanyabikorwa b'akarere ka Nyaruguru babafashije haba mu kubigisha kuyacunga ndetse no kubaha ubushobozi gutuma bagurizanya ibikorwa remezo byegereje abaturage nabyo byarasuwe haba amazi n'amashanyarazi imihanda myiza n'ibindi byarasuwe ibi byose byagezweho ku bufatanye bw'abafatanyabikorwa mu iterambere ry'akarere ka Nyaruguru batuzaniye amazi ku muhanda kandi ameze neza batugira inama yuko dushobora kuba twayashyiramo bashyiramo siko twayatuye dushyira mu majerekani atunganye ameze neza hanyuma natwe akabasha kugira icyo atumarira mu mubiri wacu none rero batwitayeho turabashimira Imana ibahe umugisha abafatanyabikorwa b'akarere ka Nyaruguru bagize uruhare rukomeye mu guhangana n'ibibazo byugarije imibereho myiza y'abaturage aha bafashije kubakira abatishoboye mu karere ka Nyaruguru abandi batanga isakaro ibikoresho by'isuku binyuranye ubwisungane mu kwivuza ibiryamirwa ndetse abatishoboye banahabwa inkunga y'ingoboka kibampimba ibihumbi cumi bukeye dusubiye guhembwa nyarekeyemo mu mezi abiri bampa ibihumbi makumyabiri yewe havuye ngura akagurube nguza akagurube utugurube tubiri ndatworoye neza bya kijyambere ikarisha ikarisha nk'inka rero bukeye ubundi mbona nta hundi baramfasha kwa dufaranga ndatubika kuriro byateye imbere izimana mbona iki kibanza mbona leta inyoherereje amafaranga ibihumbi 250 ngo nibwo naje rero nshyiraho twa tundi kuko mba mbonye ikibanza ya matungo rero baba rubatse baba leta impaye amabati isakaro yakugira amahoro mukagira impundu impande zombi mu burezi hasubiye ibyumba by'amashuri byubatswe ngo hatezwe imbere uburezi kuri bose hanagabanywe ubucucike mu mashuri abafatanyabikorwa b'akarere ka Nyaruguru kandi banafashije mu gutanga ibikoresho by'ishuri ndetse banafasha mu gutanga ifunguro muri gahunda ya school feeding amarerero y'abana bato yo mu midugudu no yarasuwe uyu munsi mu karere ka Nyaruguru hari amarerero asaga 996 aya yose agenda ahabwa inkunga n'abafatanyabikorwa banyuranye haba ibikoresho bifasha abana kwiga neza ndetse n'ibindi bafasha mu isuku n'isukura nayo yarasuwe kandi abayarimo barishimira intambwe bamaze gutera ugereranyije n'uko batangiye mu minsi ya mbere muri tera imbere yacu mwana twebwe dukoreramo ibikorwa byinshi buri mubyeyi wese turera abana 45 ubwo ariko ntago tukibafite hano mu irerero abo nabo twacukije bagiye ku mashuri ariko turacyabakurikirana kugira ngo ejo batazata amashuri cyangwa se bakajya no mu yindi mirimo yo hanze kandi barahereye mu irerero ugasanga nta kintu dukoze ubwo bwizigame bwacu tuguramo ibikoresho imyenda inkweto amakayi n'amakaramu ndetse tugurira n'umwana itungo buri mwana wese ducukije mu irerero tumuha itungo ubuzima hasuye ibikorwa birimo poste de sante zubatswe n'izavuguruwe zigashyirwa ku rwego rwisumbuye second generation nk'ababyeyi ba hano iyo bafatwaga n'inda inshuro nyinshi twari dufite ikibazo cy'uko ababyeyi twakundaga kubyarira mu ngo bitewe n'uko umubyeyi yafatwaga n'inda kugira ngo agere ku ivuriro byamusabaga amasaha 3 cyangwa 4 umuntu yagendaga n'amaguru nyuma yaho rero ikintu dushima tunishimira tunashimira ubuyobozi bwacu bw'igihugu
nuko batwegereje ivuriro ubu ngubu nta mubyeyi hano mu kagari kacu ka Rukore ukibyarira mu rugo abafatanyabikorwa kandi bafashije mu gutanga inyunganira ngingo n'isimbura ngingo ku bafite ubumuga bunyuranye bo mu karere ka Nyaruguru mu miyoborere myiza n'ubutabera muri iki cyumweru hasobagenerwa bikorwa babafatanyabikorwa banyuranye bo mu karere ka Nyaruguru bagize uruhare mu bumwe n'ubwiyunge nyuma yo kwiyunga bigizemo uruhare nawo bafatanyabikorwa muri iki cyumweru kandi hanatashwe ibiro by'utugari byubatswe n'akarere ka Nyaruguru ngo abaturage bahabwe serivisi nziza hafi yawo akagari mu makuru make mwenda mwe mufite kuba mundusha nk'abantu bakubatse bakabaye hafi nuko harimo ibiro bya bamudugudu mwese abakuru b'imidugudu barahabari barahari harahari ibiro byanyu harimo ibiro bya bunzi abunzi bakagari eh ntabwo tuzaba tujya gukemura ibibazo none ubu ngubu umuntu azahazana ikibazo zani abunzi azajya akizana hehe muri bino bihe dufite gitifu udukurikiranira ibibazo byose by'imiyoborere mu kagari ka Rusenge dufite sedu ushinzwe iterambere ibyo byose ni ibyiza tugezweho n'imiyoborere myiza imiyoborere myiza dukesha nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame muri iki cyumweru cy'umfatanyabikorwa n'umujyanama hanabayeho imurikabikorwa kuri site zose ukoresha eshatu zavuzwe haruguru iri murikabikorwa ryagaragaje byinshi byakozwe n'abafatanyabikorwa buri wese akagaragaza ibyo akorera mu mirenge yabaga yakorewemo iri murikabikorwa kandi ryanabaye inzira nziza yo kwigiranaho hagati y'abafatanyabikorwa bakorera mu nkingi zisa ikindi dukora mu bikorwa twasuye kuri tere mwabonye na ama poste de santé kugira ngo ubuvuzi bugere kuri buri wese ntagire umuntu urembera mu baturage izi product rero dufite hano nubundi twe tuzigeza mu yitwa ama outlet ahantu hari ama hotspot ahantu hore abantu benshi ndetse zikagera no mu bajyanama b'ubuzima ku buryo umuntu wakenera iyi product ashobora kwibona ku buryo bworoshye ubwongo bw'umwana ushakangurwa n'imikino kugira ngo azakura ari umuntu wishimye azakura ari umuntu ushoboye kandi ushobotse abana bigishwa mu buryo butandukanye murabona ahangaha ibikinisho ariko bikozwe mu bintu by'iwacu ni ukuvuga ngo mu bandi gihe bategereza abaturage bakabasanga kuri farumasi ariko twe siko bigenda tubibagezereza mu rugo iwabo tukabaterera intanga ku gihe kandi hari n'uburyo twashyizeho bwo kurindisha inka zitarinze abagore cyane cyane bo mu mirenge ya Busanze na Nyabimata gukora ku ifaranga no kubafasha kuba ba rwiyemezamirimo tubanje kubinyuza mu matsinda yo kuzigama no kugurizanya twarangiza tukabafasha gutegura imishinga ibyara inyungu iterwa inkunga hanyuma tukanafasha urubyiruko guhimba imishinga ibyara inyungu tukabafasha kuyitera inkunga duhinga ibirayi ubwinshi duhinga n'ibigori ndetse tukabikuramo kawunga murabona ko hari n'ibitoki kuko abagore bacu n'abahinzi n'umugore rero guhinga igitoki kigakura ntabwo yabihezweho ngo rero tukaba tuvuze n'uruganda rusya kawunga intumbero yacu duharanira iterambere n'imibereho myiza by'umugore tutibagiwe n'umwana cyane cyane umwana w'umukobwa ni muri iyo gahunda rero dufitemo imishinga inyuranye hari umushinga duterwamo inkunga na Prani twita ku rubyiruko hano dufite amatsinda 76 tubafasha ku bijyanye n'ubumenyi ku buzima bw'imyororokere hanyuma tukabigishwa no kwizigamira no kugurizanya iri murikabikorwa ryafatanyabikorwa bakarere ka Nyaruguru byagaragaje ubudasa kuko abaturage benshi babashije kuryitabira kuko ryari ribegereye muri iri murikabikorwa hanabereyemo igikorwa cyo gutanga ubufasha bunyuranye ku bagenerwabikorwa bitabiriye bamwe bahawe ibikoresho byo mu buhinzi hatangwa amatungo magufi abandi bahabwa inka hatanzwe ibikoresho byo kwihangira imirimo binyuze mu myuga ibikoresho by'isuku n'isukura ibikoresho by'ishuri
n'ibindi byinshi binyuranye. Ibi byose byatanzwe n'abafatanyabikorwa b'akarere ka Nyaruguru mu rwego rwo kuremera abagenerwa bikorwa babo. Uyu munsi rero hari ibikorwa, hari ibikoresho twari twazanye tugamije gushyigikira ibikorwa twe twatangiye umwaka ushize, birimo cyane cyane gusana amarerero y'abana b'incuke 16 mu murenge wa Kivu. Ibi bikoresho tutanze uyu munsi ni ibyo kugira ngo tunongere isuku. Najya kujya kwa meya tubagezeho sheke ivunje agaciro k'amabati azubakira abatishoboye. Kuri izi site zose ukoresha eshatu kandi abafatanyabikorwa babaga bitabiriye bahawe seritifika z'ubwitabire zinabashimira uruhare bagira mu iterambere ry'akarere ka Nyaruguru, banabasaba gukomerezaho kugira ngo umuturage w'akarere ka Nyaruguru akomeze abe urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere. Muri iki cyumweru cyahariwe umufatanyabikorwa n'umujyanama, hanabayeho guhemba bitwaye neza mu marushanwa y'imihigo. Aya marushanwa y'imihigo yaranzwe no guhatana mu mivugo n'indirimbo. Abahembwe ari abahize abandi mu mirenge yose y'akarere ka Nyaruguru. Amatorero ndetse n'abantu ku giti cyabo barahembwe muri iki cyumweru cyahariwe ibikorwa by'abafatanyabikorwa n'abajyanama. Baturage mwese muri aha imihigo mwahize murayizi? Turayizi cyane. Umuhigo wo gutanga mitiweli, umuhigo wo kugira ubwiherero, umuhigo wo kujyana abana ku ishuri, umuhigo wo kugira akarima k'igikoni, umuhigo wo kurwanya imirire mibi, umuhigo wo gukurungira amazu, umuhigo wo kwizigama muri ejo heza, umuhigo wo kugira imbuto nk'eshatu ku rugo rwawe kugira ngo urwanye imirire mibi. Imihigo ni yacu, twese tuyijyanemo. Ngira ngo icya mbere umuntu yagarukaho no kubanza gushima. Nk'uko twagiye tubivuga, imihigo koko iyo tujya kwitegura dutangirana na ramwe muri cya cyiciro cy'igenamigambi, tugenda tureba ibikorwa tuzagenda dukora. Ariko dutewe ishema kandi dushimishijwe no kumva no kubona ko imihigo yabaye ubuzima bwanyu bwa buri munsi. Ibiganza byanjye ntabwo bihagije, ariko nagira ngo umuntu yize amashyi tubashimire rwose nk'abaturage b'umurenge wa Busanze ndetse na Ruhebe. Tariki ya 26 Gicurasi, ku munsi wa nyuma w'iki cyumweru cyahariwe ibikorwa by'umufatanyabikorwa n'umujyanama, habayeho ikiganiro n'abanyamakuru, dore ko bari banifatanyije n'abafatanyabikorwa ndetse n'abajyanama mu gusura ibikorwa hirya no hino mu karere ka Nyaruguru. Bahawe ishusho rusange y'iterambere ry'akarere ka Nyaruguru mu nkingi zose, ndetse bahabwa umwanya mu gusobanuza ku byo biboneye hirya no hino mu karere ka Nyaruguru. Ku ruhande rw'inama njyanama y'akarere ka Nyaruguru, bashimye ko iki cyumweru cyagenze, dore ko byababereye umwanya mwiza wo kwegera aho bahagarariye no kubasobanurira inshingano zabo nk'inama njyanama y'akarere ka Nyaruguru. Rero inama njyanama nk'uko mubizi urwego rwatowe n'abaturage ndetse rufatanye n'izego kugira ngo dukomeze kwihutisha iterambere ry'akarere kacu ka Nyaruguru. Rero nk'abaturage bagize iyi mirenge, icyo tubasaba ni ugukomeza gufatanya n'izindi nzego mu gukomeza kwesa imihigo. Ziriya gahunda zose za Leta tugomba kuzijyanamo twese dufatanyije, ariko cyane cyane imihigo tukayesa. Ubwo rero nk'iki cyumweru tuba twaje n'abajyanama ndetse n'abafatanyabikorwa, twafatanyije muri ibyo bikorwa kugira ngo turebe bya bikorwa twatumwe n'abaturage niba byaragezweho. Uyu munsi rero icyo twakoze, twasuye ibikorwa bitandukanye, tureba gahunda za Leta nk'uko zashyizwe mu bikorwa, dusura iyo mihanda, dusura ayo mazu yagiye yubakwa mu buryo butandukanye. Rero icyo navuga ni uko ibyinshi bigeze nko kuri za 90% byagezweho, hanyuma tukaba twumva ibitaragerwaho nyuma y'uko dusoza iyi turune, kubera ko nibwo twatangiye. Nidusoza rero tuzongera twicare turebe hamwe n'abafatanyabikorwa, twicare tuganire, turebe ibitaragezweho, tubihe umurongo ibyagezweho, nanone tubyishimire. Ariko cyane cyane ikigamijwe ni ukugira ngo tunategure umwaka utaha bizaba bimeze bite. Ibitaragezweho uyu munsi birarangira,
ese nibitarangira bizarangira ryari umwaka utahari rutwongere twicare n'abafatanya bikorwa tubihereho hanyuma byose bigerweho abafatanya bikorwa barashima iki gikorwa kimaze kuba ngaruka mwaka bakavuga ko ukurikije intambwe kimaze kugeraho bigaragaza ko bizakomeza kugenda neza umwaka kuwundi ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru bushima abafatanyabikorwa b'akarere ka Nyaruguru uruhare rwabo mu iterambere rirambye ry'akarere ka Nyaruguru ubuyobozi kandi bushimangira ubufatanye buha abaturage uruhare mu bibakorerwa abafatanyabikorwa rero turabashimira mu iterambere ry'umuturage w'akarere ka Nyaruguru kandi abaturage bacu bazi ko abafatanyabikorwa barabasobanukiwe uko babegera uko babakorera ubukangurambaga abafatanyabikorwa b'akarere ka Nyaruguru ntabwo ko n'ubuyobozi mu bundi kubera ko dufatanije twese gushyira imibereho myiza y'abaturage no kugira ngo umuturage ave ku cyiciro yari ariho agere ku kindi ibyo ngibyo azabifashwa n'uko mu bushobozi yagiye afashishwa ndetse n'ubundi bushobora kuzaboneka abufata neza mu gihe cy'imyaka ibiri akazaba ashobora kugira icyo yikorera nta wundi muntu ubigize mu ruhare ubundi iki cyumweru nubwo tuba twagitekereje nk'abafatanyabikorwa batandukanye ubuyobozi bw'akarere inama njyanama y'akarere abanyamakuru inzego z'umutekano biba ari ukugira ngo turebe imyumvire nyine aho umuturage ageze mu ruhare afite kugira ngo ibyo yakorewe cyangwa ibyo arimo akorerwa nawe bigire mu ruhare kandi ashobore no kubisagasira ni ukuvuga ngo ibyo yakorewe uyu munsi nawe ejo azabyikorere kandi bya bikorwa bigomeze kubyazwa umusaruro n'umuturage icyumweru cy'umufatanyabikorwa n'umujyanama kigaragaje ubudasa mu kugaragaza ibyagezweho no gushimangira imikoranire myiza hagati y'abafatanyabikorwa b'akarere ka Nyaruguru n'inama njyanama ubu bufatanye buzakomeza intego ari ukuzamura umuturage indashyirwa za Nyaruguru igicumbi cy'impinduka nziza.